Wampamagariye iki hano iwanyu? Ubundi ubu ngubu ubundi nazi iki? Bivuze nyine ko nyine uhageze nkabura amagambo yo kuvuga, kandi nyine icyo kuvuga gihari. Ndashaka gusaba imbabazi nyine z'ibyabaye byose, nubwo imbabazi ndi gusaba nyine z'ibyabaye nta ruhare mbifitemo. Utanazikwiye. Ya, mbaye narabikoze cyangwa se umutima wancira urubanza, ntabwo izo mbabazi nzikwiye. Ariko nuramuka uneze amatwi, ukanyumva, ukanyizera, ukumva ko izo mbabazi nzikwiye, urambabarira, sibyo? Nyine nciye bugufi kuko byabereye hano mu rugo. Nanjye mbaye ndi wowe, ntagucira urubanza bitewe n'ibyo wabonye. Ariko ndakurahiriye imbere y'Imana, njyewe na Sena nta kintu kigize kiba. Agahinda k'imfubyi. Kandi nta n'ikintu kijya mbere njye nawe. Mwibutse, ujya wibuka njyewe byonyine iyo wambonanaga n'umuhungu mu muhanda, ibintu byabaga? Ya, ariko urabizi ko Sine we na Iva, sinzi ko nyine uzi nyine ibyo na Iva, sibyo? Kandi ibyo ngibyo, ibyo wumvise byose, ibyo wagiye ubona byose, nibyo byaguha ukuri kwa nyako, sibyo? Sinzi ko nafata Iva ngo ngende mbe namuha instructions zo kuba yakwemera yavugana na Sine ibijyanye n'iranda, sibyo? Ariko nk'umuntu nyine urezona cyangwa se wanarize ukuri, nawe urakuzi, sibyo? Ndakuzi. Naraje hano ngasanga akenyeye igitenge rega. Sinzi uburyo ki nabivugamo nyine ko atari njyewe, uburyo nakwisobanura. Rega ni iki se ahubwo?